turabasuhuje kandi tubahaye ikaze kuri televiziyo yacu Impano Yawe TV. Uyu ni wa mwanya tubagezaho ibiganiro birebana n'impano zitandukanye. Wibuke gukora subscribe kugira ngo ukurikirane ikiganiro, like, share na comments. Nkuko mwabidusabye rero, uyu munsi muri iki kiganiro mwateguye nanjye Soteri Munyemundu, turi kumwe n'umusore ukiri muto cyane witwa Nizeyimana Emmanuel aka The Push. Muri comment mwaduhaye ubushize, mwifuje ko twakongera kuganira nawe uyu munsi. Reka rero tumusange uko muri kumubona hano muri kamera, kuri televiziyo murimo muramubona yiyerekana, niwe tugiye kuganira nawe. Reka tumuheze umwanya. Murakoze cyane. Reka turebe uko twaganira nawe. Twongere tubasuze kandi tubaheze ikaze abakurikiye Impano Yawe TV. Hano murimo muratubona muri kamera za Impano Yawe TV. Ni wa mwanya tujya tubagezaho ibiganiro bitandukanye, tubareka abanyempano bagiye batandukanye. Hano turi kumwe n'umu art cyangwa se n'umuntu ushushanya, akora ibyapa. Turaje tumeze umwanya abasuhuze abakurikiye Impano Yawe TV, noneho atwibwire kandi abereke n'ibikorwa bigiye bitandukanye nk'uko muri bugende muza kumubireba mu ntuza muri kamera. Muraho neza? Uri kumwe na Impano Yawe TV, uratangira utwibwira noneho wibwira n'abakurikiye kamera zacu. Nitwa Emmanuel Nizeyimana aka The Push Paris, izina ry'umunsi wose ni Rasta, from MTBC Matimba, mu ntara y'Iburasirazuba ni Matimba. Ndo marifeste ndashushanya, ndandika, izina ryanjye ry'umunsi wose ubundi artist. Artist rero, haciyeho iminsi turi kubona video zazi gucicikana ku mbuga nkoranyambaga. Ngo urashushanya, umaze igihe kingana iki ukora ibyapa cyangwa se gushushanya? Maze imyaka igera nko muri 4. Akazi nkarimo ari gakunda n'umwuga wanjye, sinjya nkahuza n'akandi, niko kazi ngiye mugiyeho kandi ngiye nkitayeho kubera ko ngiye ariko nkunda n'umwuga wanjye. Nahisemo kuba nakora pasta, n'imbuto ngiye mba ngiye gushushanya. Niyo ntekereza n'izindi ntekerezo nyinshi, akenshi ngewe gushushanya gusohoza mu mutwe, niyo nakiraranye mu mutwe. Amisho naranya hanini ngewe nzinduka ngiye gushushanya, kuko ndarana mission buri kenshi, buri nshuro mafite mission cyane rwose, nibo byukiremo nibuze kujya gutegura. Ntabwo njya gukora akazi bampaye ako kanya, ahubwo ndarana akazi. Urarana akazi? Wow. Ukoreye hano muri Nyagatare, ariko hari abantu baherereye mu duce twa Kayonza za Rwamagana. Ese abo bose bagiye baguhamagara wajyayo? Aho hantu ntabwo ntinda kuhagera, kubera ko ngewe ndabitaba cyane, kuko niko kazi nkora. Niba ari inshingano zanjye niho gutabara. Reka tubishyire muri iyo process, niho gutabara, kubera ko ngewe iyo bampamagaye ku kanya mba ngomba kuba ndi attentive. Uyu murimo kubona ni Nizeyimana, mwagiye mubona mu mashusho agiye atandukanye agenda acicikanya ku mbuga nkoranyambaga, harimo YouTube, ariko uyu munsi ari kumwe n'Impano Yawe TV. Ngira ngo mwumvishe ko gushushanya ni ibintu bye abimaranye imyaka igera muri 4. ni ukuvuga ngo akora ibyapa, arashushanya ku mazu. Ni ukuvuga ngo umwuga we ni ugushushanya, kandi bigaragara ko umutunze. Umwuga amaranye imyaka 4. Abandi bamukenera mwese rero mwakomeza mukamusura aho akorera Matimba, noneho mwese mugakomeza gukurikirana ibihangano bye umunsi ku munsi. Nizeyimana, twagusaba kugira ngo ugire icyo wabwira urubyiruko rukurikiye televiziyo yacu Impano Yawe TV,
ese wababwira iki cyangwa se badafite icyo bakora hari icyo wabashishikariza? Gucika intege n'ikinyege kandi burya gutera imbere biva mu mbaraga z'umuntu ku giti cye. Ntabwo nakumbuza urubyiruko ko badindira mu mikorere yabo babashe gukora nkanjye kuko nanjye narabashije. Sinshobora kuba naryama niyo ngewe inkoko ibitse byo byonyine byo ubwabyo nyuma tayimu yo kongera kweditinga tayimu yanjye. Akazi kanjye ndagakunda, ndagakunda cyane. Niba ndi The Hunter mu rundi rwego, reka mbikubiye gutyo, ni silenge ndi The Hunter. Niba ndi umuhinzi ngiye mpora mbyukira jango mba ngira ngo mbone ibintu nabuze kandi nibyo ndimo nirukanka inyuma. Ibyo bintu ntarabifata ntabwo nshobora gutuza na gatoya. Ariko wagira ngo uri n'umuraperi ahari. Ndi n'umuraperi. Uri n'umuraperi ahari. Ni ibiri bifatanije kuko ngenda umuraperi ariko noneho ndi n'umwanditsi w'indirimbo kandi noneho njyewe nkunda akazi. Ugiye kudukubitiramo aforo y'ubuhanzi bwawe tuzagaruke noneho utubereze ntuzane wabikunda. Ninjye mwebwe ni mwebwe ninjye mwebwe ninjye mwebwe ninjye mwebwe ninjye mwebwe ninjye mwebwe. Iniga zanjye ku nkumbuza innovation reka mbakumbuza iki gicuku kiri ijoro bano bana bansatire bambaze ijoro bati ndi guteka no gatose. Aka kazi ni katakwe gakorwe vuba duhembwe vuba zino niga zo zize zishyurwe vuba kugira ngo bave mu bwihebe bari bunze bavuye mu ngaho naho ngaho ibaswa maze batikano kazi ko ni gute zino nyuguti ubundi zo zandikwa gute. Nge ntabwo ushaka kuba najya mu Rwanda rw'ibyo ngibyo bya bisige nkora music nandika inyuguti zanjye nkagutya kuko nge mfite rap yanjye yiyemereye mu mutwe. Ntabwo nshaka abahungu nk'aba batembera ntabwo nge mbishaka nk'abahungu binaha njyewe nkumbuye no rap mfite microphone yanjye njyewe ndi neti mu kazi kanjye ngende fresh. Ntabwo nshaka abana baza kumedita phone zikine nguti zanjye nkomeza editing akorya kure ko nge mfite n'udukoryo nkutwo nihariye nkanjye nge nka push parsi from MTV City you know what release maniga. Ntabwo najya kure y'imbibi njyewe ndi hafi n'ibyo nabika kandi bigaragara nka gute cyane. Niga zanjye zone zize zihuruze zize zimbaze ziti push parsi from MTV City. Show me come to way or show me do me ngenge still you know what it is me what you know we fucking get me. Urakoze cyane Rasta, urakoze cyane. What's up MTV wadusobanura MTV ni iki? MTV the meaning MTV ni matimba. Ni matimba y'umujyi. Matimba y'umujyi cyane. M ni matimba. Matimba. C ni city. MTV C matimba ni matimba city. Abakurikiye kamera zacu, abakurikiye Impano Yawe TV bagukurikiranye cyane banagukunze kuko hari video yacikikanyeho baragukunda noneho bifuza ko twajyana ikiganiro birambuye. Ntacyo bitwaye urakoze cyane. N'ibindi tuzagukeneraho tuzababwira nimero ye yayibahereza nubwo turi buze kuyibahereza mukayibona 07 84 84 84 again 84 nanone 03 03 51 51. Tutarasoza ikiganiro cyacu wibuke gukanda hasi ukore subscribe muri ibyo bara ry'umutuku, ukore like, share, ushyireho na comment kugira ngo ibiganiro byacu bizajye bibageraho ku gihe. Murakoze cyane rero mwaye kumwe na aka The Push Paris aka Rasta izina ry'umunsi wose. Mwakoze cyane abari bakurikiye ikiganiro Impano Yawe TV. Mwakoze kubana natwe. Ikiganiro Impano Yawe TV ni ikiganiro kigenda kigaruka kuri televiziyo yacu Impano Yawe TV. Umuvandimwe aka Rasta The Push yakoze, turagushimiye. Ciao.